ese gucana inyuma byaba bitanga ibyishimo mu buzima. Mbabura ibintu tubihagarike tubihagarike. Reba nk'ubu ukuntu bari badufashe. Urandashaka kuzaneza ibibazo wowe n'umugore wanjye muri urugo. Njye rwose mu gihe se wowe ujya kuza hano wari uyebe kikuzanye. Tubonekera ubanza rukomeye mu mutima. Uye ndakubaza ujya kuza hano wari uyebe kikuzanye. Ubuzima bw'umuntu wese bugira ikibugenga. Amahitamo yanjye yagiye ashaka. Icyitonderwa nuko utazigira ukoresha imbaraga. Ubwitonzi n'ubwenge nibyo bizagufasha gusohoka muri kiriya kibazo. Nta mwanya mfite imodoka yanjye nawe nawe. Niba mvuga udashobora kujya gutega bisi ubugume hano mu rugo. Si ibintu byumvikana se? Nyumva Morris. Ntabwo ndi umukozi wo mu rugo, ndi umugore w'umugabo kandi wishe agaciro. Uri kumva afite imirimo akora. Hanyuma. Njye se wageze ngo ndi umukozi utwara abakozi bo ku kazi wanyu. Sokenda tuba bise. Noela. Kumenya intego mu rukundo byoroshye kuva mu buri burimo. Akira yimenyere. Eh, ibyo bintu uba wivugisha umunsi mawe ja gufasha uri kuzunguza mikoro kuri tantine izo nsinga zazica nzongende. Ese gucana inyuma byaba bitanga ibyishimo mu buzima. Ayo nama hitamo. Ashira. Ese ujya wiyumvisha ko ikiremwa muntu gishobora kwiyumvisha ububabare bw'ikindi kiremwa muntu gishobora kwiyumvisha?